Ya, urakoze Akiseri, wenda no kuganira ikibazo cya Rusesabagina yagize, umuntu akakiganira mu rwego rw'amategeko. Ku rundi ruhande, biragorana ku mpamvu yuko ibyamubayeho byose nta tegeko na rimwe biba byakurikije. Ndetse wareba n'uburyo biba byakozwe ugasanga biba byakozwemo ibyaha kandi bikomeye byo mu rwego mpuzamahanga, kandi bikozwe na leta yitwa ko ari leta y'igihugu runaka, leta yashyizweho n'abaturage yemerwa nka leta. So kubiganira mu rwego rw'amategeko rero biba bigoye, ariko n'ubundi nyine turagerageza kugenda tubivuga. Ariko icya mbere nakubwira ni uko, nk'uko namwe Sakiseri mwabibonye, nk'uko n'abandi babibonye, ku munsi w'ejo nyine mu gitondo twatunguwe no kubona mu bitangazamakuru bitandukanye nyine bavuga ko Rusesabagina yafashwe na leta y'u Rwanda, kandi ko kandi na Libya inamwerekana, ndetse ikanavuga ko yafashwe ku bufatanye n'ibihugu by'amahanga. Ibyo ari byo ubwabyo byakabaye byiza, ariko bikicwa bigasubizwa irudubi no kuba ubwo butegetsi budashobora kugaragaza ngo ni ibihugu by'amahanga bihe bafatanyije nabyo ni ibihe. Iyo bageze aho rero baravuga bati ni ku bufatanye bw'ibihugu n'amahanga, ariko bagera aho ngaho bagatsikira, ururimi rukagobwa. Aho rero ukaba wakwibaza uti ni ukubera iki bagera kuba batangaza uburyo yafashwemo n'ibihugu yafatiwemo, n'ubwo bufatanye abazi ibihugu byabigizemo uruhare bagatsikira, ni ukubera iki? Nta yindi mpamvu Akiseri ni uko nyine baba ibyo bakoze baba bakoze ibintu bidakurikije amategeko, baba bakoze ibintu bidakwiriye. Ibi ndimo kuvuga ndaza kuza kubigereranya na kesi ya Joel, ninibagirwa ndumva, ariko kandi ndibuze gusorezaho ngereranya iyi kesi ya Rusesabagina na kesi ya Joel, kuko ndayizi narayikurikiranye. Reka ariko mpere ku cyo buriya leta y'u Rwanda iba yakoze. Akiseri urabizi, twese turi mu ntambara, intambara yo kurwanya ubutegetsi bubi buri mu Rwanda, budatuma abantu batanga ibitekerezo byabo, ubutegetsi bukandamiza, ubutegetsi bwica, ubutegetsi bukora ibintu byose biri aho ngaho. Kuri ibyo, kuri ubwo butegetsi ni icyaha, ariko icyaha cya Rusesabagina rukumbi, icyaha cya Rusesabagina rukumbi buriya butegetsi bumurega nubwo bwabyita irindi zina, ariko ni icyaha cy'uko yahawe ziriya meros uvuze zitandukanye, kandi Kagame kubwe akumva ko ari we wari uzikwiriye. Icyo ni cyo cyaha Rusesabagina aregwa rukumbi. Ngira ngo mu bihe byashize, Akiseri warumvise Rusesabagina igihe yari ari muri Isirayeli, ukuntu bariya abantu b'intore bagiye bamwirukaho bashaka kumugirira nabi. Icyo gihe bangaga ko ngira ngo ibiganiro bye bitambuka. Rusesabagina bisobanura yo yanagaragajemo uburyo leta y'u Rwanda yamutumyeho abantu kugira ngo bamwegere, bamupropose no kuba yahabwa imyanya. Ngira ngo yavugaga bamutumyeho, yavuze ambasaderi Kimonyoko yamutumyeho ko bashobora no kumugira premier ministre, Rusesabagina akabyanga. Ibyo byose rero Kagame yagerezaga no kurwana kugira ngo ashyire Rusesabagina
munsi ya kontrole ye noneho biriya byose byitirirwa Rusesabagina bijye kwitirirwa Kagame ibyo rero ko Rusesabagina atarigeze abyemera icyo nicyo cyaha gikomeye cyane aregwa gituma bahi gituma buriya butegetsi gituma Kagame ashaka ko bamuha umutwe wa Rusesabagina Jenoside yakorewe mu Rwanda Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda rero igihe cyose Kagame ashaka kuyiyitirira ashaka kuba umustari w'iyo Jenoside igihe cyose yifata ko ari stari w'iyo Jenoside bifatwa wagira ngo niwe wahagurutse akajya kuyihagarika akajya gukora ibyakozwe byose rero kugira undi muntu uwo ari we wese bavuga ushobora kuba yaragize uruhare mu gukiza abantu ibyo ngibyo Kagame bimutera ikirungurira bikamutera umbabarire mu rugo ye gatoya aho ngaho bwana Maitre Ignace Rusagara bishatse kuvuga iki kuba Perezida Kagame bavuga ko ngo yayoboye ingabo nyine ngo zahagaritse Jenoside imyaka ibaye 26 nta mudari mpuzamahanga ukomeye mu rwego nka ruriya porosesi abagena yabonye kandi nyamara Perezida Kagame yayoboye ingabo bavuga ko zahagaritse Jenoside ubwabyo ibyo ngibyo bikwereka iki ku buryo amahanga areba bano bagabo bombi niyo mpamvu no mu ntero iki kiganiro twavuze ngo gushimuta Paulo kwa Paulo aho ni kuzamubera ihurizo aba ba Paulo bombi ubona amahanga ababona ati kubera iki umwe utari n'umusirikare utari n'umusivili wari umusivili kukuri wari aho ngari w'amahanga yagiye agahaya ibihembo bihambaye kuriya wari umusirikare wayoboye ingabo bivuga ko zahagaritse Jenoside bakaba nta gihembo mpuzamahanga cyangwa se nta na filimi ikomeye cyane mu rwego mpuzamahanga irakinwa wenda igaragaza ibyo bigwi bye ubona byo bituruka hehe bwana Maitre Ignace Rusagara kandi uzi neza n'abarobiste benshi afite urakoze akiseri we rero biriya bintu bijyanye n'imidari ni ibintu biba bifite igisobanuro gikomeye cyane ni ibintu mu by'ukuri iyo ubihawe ukabihabwa nko mu rwego Rusesabagina yabihawemo biba ari ibintu bitarimo ibintu by'itekinika burya hari abantu bagura ibintu nk'ibyo by'imidari kugira ngo bamenyekane cyangwa kugira ngo bemerwe ubwo rero ikibazo mbajije cy'uko Kagame kuba nta mudari arabona kugeza uyu munsi uri mu rwego rw'imidari Rusesabagina yabonye ni uko igisubizo kiroroshye n'umwana mutoya yaba akizi ni uko Kagame nyine ibyo avuga by'uruhare yagize amahanga atabyemera bariya bantu bano bantu batanga imidari ntago ari uko ari abaswa perezida wa Amerika hano Bush ntago ari umuswa yari azi Kagame kandi azi n'ibyabaye hano ariko aranabizi neza ari no muri pozisiyo yo kumenya ko ibyo Kagame abavuga abyiyitirira atari nawe wigeze abikora ntago rero nibutse ko ari we mu perezida wa Amerika uheruka kwakira perezida Kagame muri White House nyuma ye nta wundi wigeze abikora yego urumva rero akiseri niyo ikintu nshaka kukubwira ni uko amateka yose yo mu Rwanda Kagame yarayahinduye amateka y'urugamba yarwanye akarwana n'abandi yarayahinduye ariko kuyahindura akabeshya ukundi ntabwo bikuraho ko abantu cyangwa se amahanga azi ukuri kw'ibintu byabaye ntabwo rero umuntu yakwigira umustari w'ikintu runaka kandi atari byo ntabwo umuntu yakwigira ko ari igikomerezwa kandi atari byo ahubwo abantu babibona ko ari ibintu yashimuse ngo abantu nibarangiza bajye kubimuhembera ibyo ngibyo azabigumishe mu Rwanda yajya ashuka abantu bajya basakuze bakoma amashyi ko ari igitangaza ko ari baba wa taifa ko adahari u Rwanda rutabaho ibyo ngibyo azabigumishe mu Rwanda mu magambo make yo kuba Kagame atabona umudari wo muri uru rwego nyine ni uko ntacyo yigeze akora ku buryo akwiriye uwo mudari nicyo gisubizo kiri aho ngaho kandi n'abandi bakwiye iyo midari bakaba batayihabwa kubera ko bari munsi ya kontrole ya Kagame akaba yarifuzaga no gusibanganya Rusesabagina ashaka kumushyira munsi ya kontrole ye
nuko byaje nuko bimeze kugeza uyu munsi niyo mpamvu itera Kagame kuba afite ipfunwe ryo kuba ataratwa muri yatanze amafaranga yakoze ibishoboka byose kugira ngo Rusesabagina biriya bintu abikurweho bigende bite ariko biranga so ahantu rero ajya anyura akangura bakamwandika mu binyamakuru bakagira bate namenye ko iriya midari yo ntayateze kubona kandi namenye ariko byarabizi ariko abanyarwanda nabyo nabo basobanukirwe ko ntacyo amahanga mwemera ko yigeze akora ntacyo cyokora aho yazabona batanga umudari wo kwica umudari wo kuryanisha abantu umudari wo gukora mabi icyo gihe uwo mudari azawubona ariko umudari w'ibyiza umudari wo kuba umuntu watabaye abandi uwo asubiza amerwe mu isaho nta wazabona Jackson ndabona akomeza yego wakomeza ubwo rero nije nakubwiraga icyaha cya Rusesabagina ni icyo ngicyo ni ukuba yarashimiwe ibintu Kagame we yumva ko nta wundi muntu ukwiye kubishimirwa ahubwo ari we ukwiye kuba yabishimirwa ikindi navuga kuri iriya shimutwa ryakorewe Rusesabagina biriya bintu nabivugaho ibintu bibiri icya mbere navugaho ibintu Professor Charles Kambanda yarasobanuye ibintu bijyanye na sovereignty of states ubusugire bw'ibihugu ibihugu birigenga bafite n'ubusugire bwabyo ntago bipfa kuvogerwa ariko niba hari ibintu biteye agahinda kandi binababaje ni ukubona u Rwanda rwirirwa ruvuga ko ari igihugu gifite ubusugire bwacyo kigenga kitagomba kuvogerwa ariko kikavogera ibindi bihugu uko kishakiye ni ibintu ubona biba bisuzuguritse muri iki gihe tugezemo uyu munsi kumva igihugu kifata kigakora ibintu bya kimayibobo ibintu udashobora kubonera izina muri iki kinyejana tugezemo kandi ibyo ni ibintu bisanzwe kuri iyi leta urabizi ko basimbuka bakajya za South Africa bakaharasira abantu bakabica bakajya i Burundi bakabikora bakajya i Uganda bakabikora hirya no hino bakabikora ibintu ubona by'umwanda gusa so ni ibintu bibabaje rero kumva ko u Rwanda rushobora gusaba ko abantu bubaha ubusugire bwabo nyamara bo ntibubahe ubusugire bw'ibindi bihugu ahangaha rero akaba ariho ibihugu bikwiye guhaguruka mu by'ukuri ntibibe byari ikintu kugira ngo gihagarare gusa aho ngaho bakabaza u Rwanda ko si ubwa mbere si ubwa kabiri si ubwa gatatu si ubwa kane si n'ubwa nyuma yewe u Rwanda ruvogera ubusugire bw'ibindi bihugu ibihugu rero bikwiye gukuraho silence kuri iki kibazo bukwiye gukuraho silence ku gasuzuguro bukwiye gukuraho silence ku bantu bayoboye igihugu ariko mu by'ukuri batamerita kuyobora igihugu bukwiye gukuraho silence ku bantu batazi ikintu bita cooperation internationale gikwiye kuba gihagaze kugeza uyu munsi bakejera ku butaka bw'ikindi gihugu bakahakorera ibyaha bakabuvogera usibye no kuba bafashe Rusesabagina ariko buriya ikibazo kiba kiri cyane ku butaka bw'igihugu baba bakoresheje ku icyo gihugu kiba cyasuzuguritse mu ruhando mpuzamahanga hari igihugu nk'icyo rero kiba cyakuraho icyo gisuzuguro kiba cyagize ni uko kiba kigomba kugira igikorwa gikora kikabaza ku mugaragaro igihugu cy'u Rwanda impamvu yabateye kuvogera ubusugire bw'icyo gihugu icyo aho ngaho icyo nicyo cyane icya kabiri ushobora kwibaza se u Rwanda niba ruvuga ko Rusesabagina hari ibyaha yakoze rugatanga mandadare ubwo rurumva ko ruri mu murongo mwiza rwakoze ibintu neza kuki rutareka hakabaho n'umwanya w'ubutabera noneho uwo muntu agafatwa akoherezwa mu Rwanda hakurikije amategeko nk'uko biteganya ukuntu extradition igenda no kubera icyo batabireka ahubwo bakubikira bakiba umuntu
niba abana muroze niba abana muteye n'imiti sinzira niba abana koze iki ukabona bakoze ibyo ngibyo ko ari igihugu kigenga gikurikiza amategeko kikaba gifite dosiye isobanutse neza y'umuntu w'umuteroriste kuki ibihugu bidafata uwo muntu ngo byubahe ziriya manda baba baratanze noneho uwo muntu agashyikirizwa igihugu neza ntibirinde bajya kumwiba maze rero nabonye intore aho zandika zirimo abahutu b'ibihone bambabariye kubita ko ari abahutu b'ibihone uriya bamuriki uriya nduhungire ibihone ntabona uko ngereranya byishimira nka kiriya nkuriya ngo ni uriya uriya muzukuru wa ngurube we yavuze ati ngo ni inkuru nziza y'umwaka w'2020 ariko akirengagiza ko hari n'indi nkuru nziza nawe yigeze kumusohokaho mu bihe byashize Kagame amukubita umugeri n'undi kandi uri imbere n'ibindi bimutegereje bindi biri imbere iriya niyo yari inkuru nziza kandi nayo iri mu mateka y'u Rwanda ubu ndetse yanasubiye ku mbwa yanasubiye ku birutsi nk'imbwa Kagame ntabwo ari ko yamuteye umugeri kuri yavuga ko yikorera ibintu by'uko ashatse ngo narangiza amuha akazi yongere agasubireho ngo atekereze ko amateka y'u Rwanda yatazahora abyibuka nk'imbwa yasubiye ku birutsi icyo nacyo ni ikindi kibazo kiriho ngo nyine ukabona umuntu w'igihona aranditse ndumuzi ku bangurube kubona uriya muri ba Moriki nawe yanditse ibintu nka biriya bishima ko bakoze ibintu by'igitangaza maze biriya biba byabaye njyewe akiseri ifite ukuntu mbigereranya nk'umuntu ukopera mu ishuri akimuka ariko yakopeye nta kintu azi ibintu ari ibintu nyine yabonye ibintu atadizavinga kubona sinabiga rero abakoze ni ugutirisha ni trisheri iba yabayeho bakiba umuntu bakamutwara ntabwo baba bakwiye kwishima rero ko ntabwo ari igihugu runaka cyafasha umuntu ngo gikore procedure ya extradition ngo babikore kuko bohereza uwo muntu kuba barabikoze ubiri ukabasuzugura ntumutanga ariho ari umuturage wabo akaba ari umuntu ufite uburenganzira bwo gutura muri Amerika yari ahari Amerika itarigeze ibikora bakamushimuta bakamutwara ni trisheri baba bakoze ko ntabwo wabeme baba bazi neza ko ibyo bakoze ari ugutekinika ko nta gihugu gishobora gusuzuma ibyo bintu muri procedure ya extradition ngo babe batanga uwo muntu bamutwaye ikindi rero navuga kuri ibyo ni icyerekeranye n'icyo Kagame abagamije ahanini biriya bintu Kagame abishoramo amafaranga menshi ko Rusesabagina bamaze imyaka myinshi cyane bamwiruka inyuma muri ibi bihe rero ubutegetsi bwa Kagame bwambozwe nta kintu kikiriho nta kintu Kagame kirimo ntazabeshye njye maze iminsi numva abantu babonye Kagame yarapfuye ariko nkibaza impamvu abantu birwa banavuga ngo Kagame yarapfuye Kagame yapfuye ahagaze ni umurambo wigendera aho ngaho yapfuye ahagaze ibikorwa bye byonyine akora bigaragaza ko ari umuntu wapfuye ahagaze uko gupfa kwa Kagame ahagaze rero icyo asigaranye ni ugukoresha amafaranga y'abenegihugu abenegihugu bicira isazi mu maso agakoresha ayo mafaranga y'abenegihugu agira ngo atere ubwoba abantu bahagurukiye kumurwanya atera ubwoba bariya abasirikare afite hariya abereke ko ari umuntu ukomeye atera ubwoba polisi atera ubwoba abayobozi bakorana avuga ati bose nzabazana uzabazana se uzabazana ikibazo gihari ni ugute ikibazo gufata Rusesabagina ubukemuye icyo kibazo ikibazo gihari turasaba Kagame ko u Rwanda ruba igihugu kigenga turamusaba ko igitugu cye agishyira hasi turamusaba ukuri turamusaba ibintu bigaragara neza ibyo ngibyo ntabwo ashoboye kubitanga ntabwo rero ari Rusesabagina umusaba ibyo ntabwo ari njye umusaba ibyo ntabwo ari undi ahubwo ikibazo gihari Kagame arimo arwana nacyo atanazi ni ukuri nta muntu rero ashobora kwemeza biriya twebwe twagurukiye kumurwanya ifatwa rya Rusesabagina biduha imbaraga zindi zikomeye z'umurengera zo guhaguruka n'imizi n'imiganda noneho tugahirika biriya Kagame aribeshya cyane akiseri ubyumve n'abantu bose batwumva babyumve ntabwo
ifungwa rya rusesabagina rishobora kuduca imbaraga. Nta muntu uri muharanira impinduka n'umwe ushobora gucika imbaraga kubera ko rusesabagina yafashwe. Yahereye kera, yahereye kera abantu yarasiye muri za Kenya barizinde ba Sendashonga yigambye ejo bundi hashize imyaka 20, ariko uyu munsi nduru ntiramuvaho. Ubusabe bwo gutanga urubuga rwa politiki mu rwa rwo kurufungura ntago burahagarara. Yicaga Sendashonga ziko birangije, yicaga bakaregeya bose ziko birangije, guhera icyo gihe cyose yica kugeza n'uyu munsi ashimuta rusesabagina. N'uyu munsi imiborogo iracura mu Rwanda kuko ni igihugu cyuzuye amagereza amazu yo kwirwa biciramo abantu. Ahubwo rero nawumbwira ahubwo ni Kagame urupfu, ubundi abantu bamushakaho ni uruwe kuko yapfuye ahagaze. Nta rundi rupfu abantu bakwiye kubwirwa bamushakaho, ni umuntu wapfuye ahagaze uri aho ngaho. Ibyo ni byo nakubwira, twebwe gahunda misiyo dufite ni ugukura Kagame ku butegetsi, abyumve, abishaka atabishaka, abamushyigikiye bamushyigikiye batamushyigikira, tugomba kumukuraho. Kagame agomba kuvuga yafata nde, yamfata uyu munsi atsinze kwari, yafata nde, n'abandi barahari. Arafata umwe ibihumbi n'ibihumbi agize rikaza. Ubu abantu turimo tuvugana nabo mu Rwanda atse bafite umujinya wa kiriya kibazo cya rusesabagina, umujinya wiyongera ku byakizi, umujinya wiyongera ku yandi mabi yose iriya nkozi y'ibibi yirirwa ikora. Abo bantu bose baribaza icyo tugomba gukora, bose baravuga ati mureke duhaguruka tumara ariko tumurandure. Aho ni ku ruhande rw'abanyarwanda, reka ndeke ku ruhande rwa puresha mpuzamahanga ibibazo aza guhura nabyo bitewe n'uru Rwanda. Rero icyo yakora icyo aricyo cyose, yakwica rusesabagina yagira ate, ntashobora gusimbuka. Icyo tumubaza ni ukuri, ntabwo kugira turumva yarapfuye ahagaze, ntabwo azi ukuri ni iki, asigaye kugira nabi gusa, yo nta kintu asigaye. Ubwo rero icyo ngicyo ku ruhande, icyo amenye ko imbaraga zo turazifite, nta munsi n'umwe dushobora kuzacibwa intege no kuvuga ngo Kagame ngo yafashe kanaka, Kagame ngo yishe kanaka, neva. Ibyo ntiyibagirwe. Ubutegetsi bwe bwaramunzwe, ubwo rero arabizi ubutegetsi cyangwa se ikindi kintu cyose umuntu yagezemo ikiba kigomba gukurikiraho. Ubwo rero kuri icyo ngicyo nkaba numva nabisoza, ahubwo nkaba nagera ku cyo ninjiye muri studio wibaza, uvuga uti urubanza bizagenda bite, bizamera bite. Ari naho navuze ko nifuza kuba narugeranye n'urubanza rwa Joel Mutabazi. Buriya Joel Mutabazi yakurwa Ubugande, yakuweyo yashimuswe akuriya kwa rusesabagina, bamuzana mu Rwanda. Urubanza rwe nararukurikiye, ngira ngo ejo no kurusangiza ababyifuza, ndumva amakopidojije amanya afite ikintu yaburanye gikomeye cyane. Joel Mutabazi yaburanaga uburyo yafashwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ariko inkiko zari mu Rwanda zaje gufata icyemezo ko nubwo zemeza ndetse yewe ziranabyemeza ko yafashwe binyuranyije, yafashwe nabi, bazi ngo yafashwe nabi ngo ariko afungwa neza. Umucamanza rero akomeza kwemera kumuburanisha. Rusesabagina rero nawe ni uko nguko, azaburana avuga ko yafashwe nabi kandi koko ko yanashimuswe, ariko inkiko nta gaciro zizabiha. Ku bwanjye rero njyewe numva Rusesabagina yaharaniraga ko mu Rwanda haba impinduka, ntago yemera ubutegetsi buri mu Rwanda ko budakurikije amategeko, ntabwo yemera inkiko ziri mu Rwanda kuko zirarenganya. Izi nkiko rero zikaba zitakoresha amategeko uko neza, yewe n'amategeko ahanira ibyaha bakekaho Rusesabagina nayo ubwayo ni amategeko akocamye. N'inshingano ya Rusesabagina rero yo kuba atakubahiriza ayo mategeko akocamye ni inshingano ye, akiserikana nayo inshingano bayifite, nanjye ndayifite. Umwenegihugu uwo wese yemerewe kutubaha ayo mategeko kubera ko ayo mategeko akocana.
ayo ngayo rero ibyo ngibyo rero sesabagira ku bwanje ngendiwe ntago naburanira muri ziriya nyiko za Kagame kuko ukuri abandi bose bataboneye muri ziriya nyiko za Kagame rusesabagira ntazateganye ko ariwe uzabonera ukuri muri ziriya nyiko za Kagame cokora nashaka kubambika ubusa akabwira isi akabura na kabereka ibyo barimo azabikore ariko ngiye ku bwanje nakomeza ndi muri ziriya nyiko nakomeza kuba umurevolutionnaire nababwira ko inyiko zabo ntazemera niyo mpamvu nahagurutse kurwanya buriya butegetsi nkaba ntemera ayo mategeko yabo ni ukubera iyo mpamvu ntashobora kuburanira imbere y'inkiko ntemera ntashobora kuburanishwa mu mategeko ntemera ni ukubera iyo mpamvu nta uburenganzira inkiko nazo zigakomeza zigashimangira ishimutwa ryanjye bakandenganya nabyo bikajya mu mateka y'u Rwanda bikajya mu mateka ya Kagame n'agatsiko ke. Axel urakoze cyane numva hari ibyo nayifuza ko tuganira kuri uyu mugoroba urakoze.